kazavuga ufite amatsiko. Tugiye kwakira umusore wacu Munana Blessing. Dukoma amashyi dushima. Ubu mukanya tukamwisha abari kunono byahimira isura. Haleluya. Arimutse kandi. Haleluya. Ndakira ngo munyemerere iyo ndirimbo tujye ariko tujye bayiregeye tujye kuyizamura amanuka hariya hepfo ujya kutuzanira wa mukobwa wowe wakunze muzamura iyo ndirimbo Imana ikumugisha. Icyuhuze cyose ntabwo gihera kirasohora uri Imana itabeshya. Mwami wanjye we, mwami wanjye we, icyuhuze cyose ntabwo gihera kirasohora uri Imana itabeshya. Wasezeranije blessing uzamuha umufasha mwiza kandi umukwiriye. Urabikoze wasezeranije blessing uzamuha umufasha mwiza kandi umukwiriye. Uriwe hakiri kare none se kandi reka tujye muri protokoli noneho. Abana bacu turashima Imana God blessing ko Imana yamuhaye inshuti. Haleluya. Ababyeyi tuvugiriza Imana impundu tuyishime. Turabaranze ku mugaragaro imbere y'Imana imbere y'itorero bafite ubukwe. Karibu muri Zion, karibu mu muryango mugari, karibu turagukunda. Ndagira ngo rero munyemerere tubabwire igihe bwabo buzabera uhereye uyu munsi. Bahawe uburenganzira bwo gutumira, bahawe uburenganzira bwo kugirwa inama zijyanye n'umuryango nk'ababyeyi. Muri make baremerewe, amarembo yabo arakinguye.
ubukwe bwabo buzaba mu kwa 9 itariki zingahe Pastor Karara? 16 nitonze ubukwe buri ku itariki 19 z'ukwa 9. Yego Imana ibamugisha. Tariki 19 z'ukwa 9 dufitemo amezi meza yo kubwitegura, tubaraze ku mugaragaro, ariko kandi itorero riracyari hagati yanyu, mutegura ubukwe mwisanzuye, ariko murambikwa impeta. Ndabizi ko bije y'ubukwe muyifite, Imana izasagura, muzasigaza amafaranga menshi, nimuziganire, muzabone kugira neza kw'Imana, nimuzagire stress mu bukwe, ahubwo muzamuselebratinga mu izina rya Yesu. Niryo sengesho basabye. Amen, haleluya. Yesu amugisha kandi yabagirire neza. Yesu amugisha Imana mukorera izabigenza neza. Nifuza ko reka dushimire Imana itangije urugendo kandi tunayiruragize izarusohoza amahoro. Uwiteka Imana yacu wowe ushobora byose, we watumenye tutarakumenya, ukatweza tukiri insoro mu nda za ba mama, ugategura urugendo rwacu. Mwami waratubwiye ngo twe turarutegura, ariko intambwe z'ibirenge byacu zisohozwa nawe. Turagushimye uyu mwanya, tugushimiye iyi ntambwe, ni wowe uyibagejejeho aba bana bacu. Mwami turakwinginga kugira ngo ukomeze kubana nabo. Uwiteka mwungeri mwiza, haleluya, turagutumiye mu rugendo rw'ubukwe bw'aba bana. Ndakwinginga kugira ngo uzabane nabo. Narakubonye Mwami mwiza, si rimwe kandi si kabiri tubona ineza yawe. Turakwinginga kugira ngo uzigaragaze muri ubu bukwe, uziheshe icyubahiro muri uru rugendo rw'uru rugo. Mwami uzabane nabo, uzabubakire Mwami w'abana, uzabubakire, uzababera Imana, bakubera ubwoko. Mu izina rya Yesu turahamagara amafaranga, turahamagara inshuti z'umumaro, turahamagara abajyanama b'ubwenge kugira ngo babane nabo muri uru rugendo rwabo Mwami. Kandi turatumira inshuti n'abavandimwe mu izina rya Yesu. Abazabwumva bazahagurutswe no kubushyigikira, abazabwumva bazahagurutswe no kubafata amaboko mu izina rya Yesu. Turakwinginga Mwami, ntihazagire krize izaba muri ubu bukwe, uziheshe icyubahiro, bazabona ibyo wakiriza ababagana mu izina rya Yesu, kandi bazasagure nk'uko ijambo ryawe ryatubwiye. Turakwinginga kugira ngo kugira neza kwawe uzabane nabo, ubane nabo muri uru rugendo, uzabane nabo mu rugo, ubaha abahungu n'abakobwa, uzabaha abakazana, uzabaha abakwe, uzabaha abuzukuru mu izina rya Yesu. Urugo rwabo ruzabemo imbaraga y'ijambo ryawe, urugo rwabo ruzabemo kwera kwawe mu izina rya Yesu. Tubonye ingo nyinshi, ariko Mwami w'abana turagutumiye mu itangira ry'uyu muryango. Niyo mpamvu baje bagutumiye, bifuje kubyereka itorero, bifuje kubikumurikira, kuko ni wowe ushobora byose. Niwe duhamagaye kugira ngo ubane nabo, ubajye imbere, ahataringaniye uharinganize mu izina rya Yesu. Ntihagire inzugi zikingwa imbere yabo. Uwiteka Mwami w'abana ubabera Imana. Urakoze kuri Imana itwumva, ni mu izina ryawe Yesu duseze twizeye, amen. Imana yo mugisha umugisha. Yesu abagirire neza, abamusubiza mu byicaro. Reka dushimire abaherekeje abageni bacu mwagejuru mu muco wacu. Mugejuru tubiyegereze mu Mwami, ababegereye mu bahobere
kandi itorero twese tubakomere mu mashyi ko baherekeje abageni bacu. Yesu abaha umugisha, mwakoze gukora umurimo mwiza, murakoze cyane.